Kuwa mbere ukwezi kwa cumi na kumwe itariki enye bibiri makumyabiri na kane. Uyu ni umunsi wa 309 w'umwaka. Muri kumwe na Apostle Dr. Paul Gitwaza. Uyu ni umunsi wacu wa mbere dutangira urugendo rwacu rw'iminsi irindwi yo kwiriza no gusenga. Iki ni igihe cyo gusenga ngo Imana iguhuze n'abantu bazakugira umumaro mu buzima bwawe kandi bazakumara irungu giranye igihe kirekire. Imana izongera kubaka ikoresheje abantu abakuvuyeho bazongera bagaruke nibabona koko kw'Imana ku buzima bwawe. Imana izaguhuza n'abantu bazima, izakwibagiza ababi baguteye ako gahinda, igukingura imiryango yo kugira abantu bakamaro mu buzima bwawe. Abo muzubakana, abo muzakorana, abo muzigiraho, abo uzaruhukiraho, abo muzafatanya inzozi n'imishinga byawe n'abandi bose b'ingenzi mu buzima bwawe. Kaze muri ayo masengesho uzibonera uko Imana ihagurutse abantu mu buzima bwawe, bazasubiza ibyifuzo byawe byose. Wagize neza kuyitabira, Imana igufashe, uzayasoza amahoro. Amen. Isezerano ry'umunsi: nzaguha abantu batarenze batatu muzafatanya gusenga, nzasubiza ibyifuzo byawe ugiranye igihe. Igitabo cya Matayo ibice ni 18 ku murongo wa 19 kugeza kuri 20. Bibiliya ivuga ngo: kandi ndababwira yuko ababiri muri mwe nibahuza umutima mu isi wo kugira icyo basaba cyose, bazagikorerwa na Data wo mu ijuru. Kuko aho babiri cyangwa batatu bateraniye mu izina ryanjye, nanjye mba ndi hagati yabo. Amen. Imana igiye kuguhuza n'abantu batarenze batatu, babiri cyangwa batatu. Abo mugiye gufatanya mu rugendo rw'amasengesho, mugiye gufatanya mu rugendo rwo kugera kure. Aba Imana izasubiza biciye muri abakori batatu muzamuri kumwe, babiri cyangwa batatu. Imana izasubiza ibyifuzo byawe ugiranye igihe kirekire. Mana urakoze kumugiriye neza kandi ubamuzaniye. Amen.